Cyane. Yego. Niko kuzamuka ukamanuka, none hari aho twageze, hari akantu k'akararo kumwe. Urabona ko kugira ngo bacishe moto, ewana, bisaba nyine kuyivaho. Ndavuga ati ahantu noneho Biba bimeze bigoye iyo utamenyereye nyine, ugira ubwoba ugatinya, ariko iyo umaze kuhamenyera sha ntabirenze. Njye ntabwo nayigendaho, sinkubeshye, hari ahantu hameze kuriya. Nuko nyine nahise nigera niyizera mu rugo, nabonye nta yandi Njye mahirwe. cyagiye naravuze ati uyu muntu nimugumisha hano muri Kigali, kubera ko nari namaze kuvugana na mukuru wawe kuri telefone, ndamubwira ati se ko bigenze gutya nkora iki? Ati wowe mutegere ahita aza. Wari utari wanakira neza, ushobora kuba utaramenya nyine wowe wamurogesheje uvuga ko bashaka kumugira iki? Washaka kumwica? Washaka kumugira umusazi? Washaka kumugira iki? Ntabwo nashakaga kumwica. Iyo umuganga gukora wisanze atari byo yakoze. Shabanza atari byo, ntabwo ari byo yakoze, kuko birasi ibyo nari namubwiye. Niyo umuntu Wari wangiriye wamubwiye inama. iki nyine? Mbwira ikintu wari Nari wamubwiye. namubwiye Muri ibyo nk'ibi. Ikintu cyari kimwihishemo, oya nyine hari ukuntu umuntu, buriya abantu twese ntabwo dufite imitima imwe, hari umuntu urakara. Igisubizo kizima cyo kuba Juma yakwiga, none se ko byari birangiye Juma, ahubwo wari kugira ngo akugarukire apfuye. Nyine Imana ishimwe ko atapfuye, Imana ishimwe ko atapfuye. Ntekereza ko biriya rero wowe wari wabigizemo uruhare rukomeye, ntabwo umuti wari wagiye waka. Ukigera hano muri famille yawe bakwakira ute se? Bakubajije iki ku bijyanye n'ibyo wakoze? Wowe wabasubije iki? Ntabwo barabimbazaho cyane, kuko ntabwo bahita babimbazaho ako kanya, bazabanza buriya bareka. Gusa bambajijeho bike, nta byinshi Ubasobanurira. turaganira. Nyine naje nameze neza, ndavuga ati mureke mbanze n'ubu, ariko nyine mbiseguye, mbasabye imbabazi ku byabaye. Nta muntu udakosa mu buzima, buriya nta muntu udakosa, ariko iyo yemeye guca bugufi arababarirwa. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Oh yes, reka nongera ngo ikaze dukurikiranye kuri Manzi Innocent TV, muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwa kazamura igihe cyangwa Rwanda bagasika mutoro za sena nimugoroba saa matara gacyaga cyangwa saa ubundi wicare kuri Manzi Innocent TV urebere byinshi byiza twakagutuye. Uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito. Ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndakwinginga usaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka. Amaze iminsi nkwinginga ngusaba kujya unyandikira muri comment kugira ngo ndebe icyakunyuze ndetse n'ikitakunyuze, menye ngo ndongera iki cyangwa se ndagabanya iki. Umunsi wa none ushobora kumbona muri izi karitsiye ukibaza ngo se nakoreye he, ndi hehe? Ni urugendo rukomeye cyane kuva mu mujyi wa Kigali nza mu karere kanjye ka Ngororero. Ushobora kwibaza ngo naje muri Ngororero gukora iki? Mu minsi yashize mwabonye wa mukobwa wari warasaze, muganga akimara kumuvura njye nahise ngenda ndamutegera. Nari namaze kumenya amakuru, nari namaze kuvugana na famille yiwe, namaze kumenya amakuru ko iwabo ari muri Ngororero, mpita mujyana Nyabugogo ndamutegera direct muri Ngororero. Sasa ariko nyuma y'uko dutandukanye nakomeje kugira amatsiko yo kumenya ngo se yageze mu rugo cyangwa ntabwo yagezeyo. Inza kugira amahirwe aza kumvugisha kuri telefone, turavugana, namubwira ati uyu munsi ngomba kuzaza kugira ute kumusura. Murabona ko ewana akazuba kankubise byakomeye. Namanutse ngeze aho imodoka zihagarara nyine muri Ngororero, ubwo ni muri gare. Ndangije mpita muhamagara kuri telefone, arambwira ngo tega umumotari akugeze muri karitsiye, ati nugera muri iyo karitsiye umpamagare. Iyi karitsiye rero nayigezemo nk'uko mubibona. Nanjye rero reka muhamagare, nimara kumuhamagara wenda aza ndebe ngeri iwabo, menye se yarakize neza, ese bimeze bite. Reka muhamagare numve, muhamagare numve. Mwabantu mwe ntabwo byoroshye, nakoze urugendo, imodoka z'inangaha kuzibona biragoranye cyane, ni ibintu bigoranye bya hatari, biragoranye fu, biragoranye kabisa. Ariko nta kundi, icyo twiyemeje nyine tugomba kugira ute, tugomba kugikora. Icyo yadutumye tugomba kugikora. Abo bantu rero muba mubona ni abantu nyine baba baza bitambika bagira bate, bagira ka gasantere nakagezemo, ngwino ndebe. Ni ku gipangu cy'umutuku. Eh? Igipangu cy'umutuku wakibona. Agasantere nakagezemo, wowe ngwino undebe. Ndabona n'abantu b'iwanyu batamenyereye ibi bintu, sinzi. Nzajya nkurebe. Abantu b'iwanyu ndabona batamenyereye ibi bintu. Ngewe ndi gutambika mu kayira, mu gahanda gatambika gutya. Abantu b'iwanyu baba bateje imvururu, bateje zagara za danger, eh? Hanyuma ndaje. We banguka, ntabwo nshaka gutinda ahantu, ndabona hari rwasira. Mwabantu mwe, ibintu umuntu agenda ahura nabyo kuri tele, mubona abantu bamwe na bamwe baza bitambika kamera, bagira bate. Banguka, eh, banguka uze undebe. Niwe ndi kubona aho ngaho se? Cameraman, dukomeze tugende hariya, ndi kumubona. Eh, sawa, nakubonye, sawa. Mwabantu mwe, ntabwo biba byoroshye. Abantu bamwe baba bitambika kamera, abandi bagira bate, ariko bibaho mu buzima kameme. Ibyo ngibyo ntibibatera ubwoba. Bamwe baba bavuga bati ntitubashyiremo, ntitugire dute, ibiki n'ibiki. Sasa rero ndimo namubonye, reka njyane na. Bimeze bite se? Ah, urasa neza, komera cyane. Amakuru y'iminsi se? Uzi ko burangiye rero ngira ikibazo cy'imodoka? Uzi ko kugira ngo ngere aha ngaha numvaga umutwe ugiye kumeneka, numvaga ngiye gusandara. Sawa, urakoze cyane. Sawa, none se andi makuru? Ni meza. Ah, uba wibereye hano mu rugo? Hano niho mu rugo? Eh, mba nibereye hano nyine, so bibana se. Ya, ni ahantu ni heza byatari. Eh, haratuje, nta kabuza. Haratuje, nta Ewana kabisa, nizere ko watetse. Eh, cyane. Birimo, ndi kubikora. Urugendo rungana gutya, ntabwo nasi urugendo rungana gutya kweri. Eh, urugendo ni runini kabisa. Ni wowe ugiye guteka imbabura, gucana imbabura se? Ngo sha. Eh, ugiye guteka ibishyimbo? Si ibishyimbo birashya ryari? Birashya, cara. Nyagasani Mana yanjye! Mumeze mute se? Eh? Mumeze mute? Sha, tumeze neza, ariko ahantu ni kure kamemu, ni Sha. kure byatari. Nose iyi karitsiye yanyu ko mbona abantu baba barimo, baba bajagaraye byatari, bimeze bite? Sha, subize se nyine, abantu bo mu cyaro. Usubize, abantu bo mu cyaro bafite akavuyo. Baba bafite akavuyo, ugera bagiye barabona kamera bakabona byakomeye, ngo ibiki n'ibiki. Ni ubwa mbere baba bayibonye. None se amakuru? Ni meza, yawe se? Nanjye yanjye ni meza. Duherukana kera. Duherukana kera, umunsi wawe wari urwaye, muganga akuvura, ariko nishimiye kongera kukubona kameme, kandi umeze neza, urasa neza. Merci. Ni umurokore mwiza cyane rwose, birabura umwadepe. Yego. Eh? Eh, cyane kabisa, ndi kubibona. Eh, umeze ute se? Njye meze neza, nta Kigali kibazo. mumeze neza? Eh, Kigali urebye ni gake gake. Sha, nanjye nizi iwacu. Mba nibereye inangororero, si ubibona se? Eh, nta rwose. Abatuje nyine bari aho ngaho. Ababyeyi se bagiye? Ababyeyi bagiye mu turimo tundi, nanjye mba nasigaye mu rugo. Bose kuba ugiye guteka ibishyimbo, izisabu birashya ryari koko? Sha, birashya, ku mbabura se birahita bishya. Birahita bishya. Kandi ni ibishyimbo by'ubu, ntabwo bikomeye. Ntabwo bikomeye. Ni ibishyashya. Nase heza iki iminsi wageze ase wari wabimenye iminsi ngaho maze ahangaha? Bikeya ndabizi. Eh? Heza ibigori n'ibishyimbo birimo birera, byazanye uruyange nyine n'ibintu by'ibitoki. Ni ibyo ngibyo turi no guhinga. Ahubwo uzaze kuduha akabyizi. Abamotari b'inariko, moto inaha zirahenze. Eh, Kugira ngo zirahenze. bankure hariya kuri gare. Erega haba imisozi, wabonye imisozi haba? Yatangiye twamanukaga tuzamuka, ati motari kako gasantere tutari kukageramo, harya kariya gasantere kitwa? Kanama. Eh, mu Kanama. Uko tutari kugera mu Kanama, bimeze bite? Tugiye kuhagera, 3000 kugira ngo mve hariya muri Ariko gare. baguhenze. Eh? Ni uko wabonye uri uw'i Kigali, ubundi ni 2500. Ni 2500, eh? Yego. Niko yawe kuzamuka ukamanuka, none hari aho twageze, hari akantu k'akararo kumwe, urabona ko kugira ngo bacishe moto yewana bisaba nyine kuyivaho. Ndavuga ati ahantu noneho Biba bimeze bigoye iyo utamenyereye nyine, ugira ubwoba ugatinya, ariko iyo umaze kuhamenyera, sha, ntabirenze. Njye ntabwo nayigendaho, sinkubeshya. Hari ahantu hameze kuriya, ntabwo bibaho. Nabonaga turi buhite dusubira mu mugezi hasi. Wapi, none se ko na nijoro turahanyura, ntaribo. Gusa iyo wamenyereye ntacyo bitwaye, kereka iyo utahamenyereye. Eh. Ah, pa, pa, pa. None se bite nyuma y'uburwayi, nyuma y'ibiki byose? Sha, meze neza, si ubibona se? Cyane, nafite amatsiko yo kukubona. Meze neza, ndashima Imana. Udafite ibintu wajyaga wishyiraho by'ibinazi, by'indabo, ngo wakoze ubukwe, ngo wagize mwana. Nari mfite amatsiko yo kukubona. Sha, Kabisa, nanjye nari umeze neza ngukumbuye nyine. cyane, nari ngukumbuye, derukana mu bibazo gusa, nuko nyine nahise. Nigera mu rugo nabonye nta yandi Igihe mahirwe. cyagiye naravuze ati uyu muntu nimugumisha hano muri Kigali, kubera ko nari namaze kuvugana na mukuru wawe kuri telefone, ndamubwira ati se ko bigenze gutya nkora iki? Ati wowe mutegere ahita aza. Wari utari wanakira neza, ushobora kuba utaramenye n'uburyo wageze aha ngaha. Nca nta nubwo byo mbizi. Turakominikana, arambwira ati arakubonye akugejeje. Narwaye umutwe. Noneho n'imodoka Kugucunda n'ibiki? Kuncunda. Nta nubwo uzi Nagezeyo uburyo meze wageze nabi. Nyabugogo. Wapi. Nahise mfata moto ebyiri, ndamanuka baguterekaho, tukuzirikiraho igitambaro nyine. Urabona umuntu urembye bamuzirika igitambaro ku mumotari umwe. Tugeze hariya mpita nkatisha direct. Nagize n'Imana mpita mpasanga imodoka ya saa 9, bahita bakumanukana. Igira amahirwe numva ngo bagize ite, bafunze. Sinzi rero ukuntu nijoro, ejo bundi nijoro wiyongoje urampamagara ati none ubu ngubu byaba byakunze, Jeannette kabaye. Mpita panga umunsi rero wo kuza kukureba. Kubw'amahirwe ndahageze. Mw'abantu mwe, reka mbanze nanashima Imana yo yabanye nanjye mu rugendo. Ntabwo ari urugendo rworoshye. Shaka Imana. Yamfashije yibana nanjye, mbonye mpagera, kandi ndizera neza ko iri bubane nanjye nkanagera i Kigali. Rero ngeze hano amasaha yakuze, amasaha yakuze Sha, pe. yanakuze, Amasaha ko yakuze watinze gusa se? Ko watinze? Ni ingendo zinaha. Mana Ni yanjye, ingendo ariko nawe zinaha. watinze cyane pe, saa Ingendo 9 hafi na Wagiwe. 41, Mana yanjye. Ubwo numvaga uragera kare tukaganira birambuye. Oya, ntari ibyo, sibyo, nta kibazo ni Gusa umubwira wari umeze abana. neza. Meze neza, ndashima Imana, kandi ndashima Imana yuko nawe uri muzima. Buriya ikintu kijya kintera ishema mu buzima bwanjye ni ukubona ikintu naharaniye cyangwa se ikintu nerekejeho amaso yanjye noneho cyatunganye, cyagenze neza. Ibyo bintu bintera ishema ku rwego ruri hejuru. Buriya iyo mfokasinze ku kintu, iyo ndeba ku kintu nkabona icyo kintu noneho ntabwo kigenze nk'uko nabishakaga, birambabaza cyane mu mutima wanjye. Ariko iyo mbonye icyo narwaniriye cyangwa se icyo nshaka kugeraho cyakunze, yewe nashima Imana nkavuga ati Imana yakoze neza, yakoze imirimo n'ibitangaza. Uyu munsi rero nk'abantu mwe, ku bw'amahirwe ndahageze kandi nawe ndamubonye. Mfite ibibazo byinshi byo kumubaza nubwo atari byinshi cyane, sibyo? Kandi umbabarire, wihangane unsubize, sibyo? Hari icyo bitwaye? Ntacyo bitwaye. Nagusubiza tayari. Biriya bintu byo kujya kurogesha uriya musore wabitewe n'iki? Byaje bite muri make? Sha, nyine nanjye nasanze byabaye gusa, nta bundi bugome bundi bwari burimo. Ntabwo nari nzi ko bizagenda kuriya. Yego, none nsanga bigenze kuriya gusa, nta bundi bugome bundi bwari burimo. Nyine wowe wamurogesheje uvuga ko bashaka kumugira iki? Washaka kumwica? Washaka kumugira umusazi? Washaka kumugira iki? Ntabwo nashakaga kumwica, nta nubwo nashakaga ko kumugirisha umusazi. None wowe washakaga iki muri make? Nifuzaga yuko nyine nk'uko byahoze urukundo rwacu wenda rwakomeza, kubera ko byari bigenze kuriya birambabaza nuko. None se wowe wisanze Umuntu bamu agira ibyo inama ibyo yo wabwiye kubikora. umuganga gukora, wisanze atari byo yakoze? Shabanza atari byo, ntabwo ari byo yakoze, kuko birasibyo nari namubwiye ukuntu iyo umuntu Wari wangiriye wamubwiye inama. iki nyine? Mbwira ikintu wari Nari wamubwiye. namubwiye amuha umuti ugira gute utuma dukomeza tugakundana. Nuko byagenze, nisanga byagenze kuriya. Abantu ntabwo mba nkumva neza ngewe, kandi ntumbeshye, ntabwo nafata urugendo rungana gutya ngo mve za Kigali nzi n'aha ngaha, urugendo rwa hafi rw'amasaha 5 nicaye mu modoka, ngo ninza umbeshye. Byatangiye bite? Wowe byakujemo ute? Wagiye gufata umwanzuro wo kuvuga ngo ugiye kujya kumurogesha cyangwa se ugiye kwaka iyo miti ntazi, ubwo bitewe n'iki? Icyo nicyo nshaka ngo nsobanure neza ku buryo wibohora no ku bantu aha ngaba. Abantu benshi barakurakariye, sibyo? Man, bari abantu banteye umujinya, si yuko ikiganiro twigeze gukora bakenda no kunkubita. Banteye umujinya numva ndabarakariye, nicyo cyatumye mbikora. Wowe ubona ko umwanzuro uhari ari ukufata Nanjye nkabahemukira ukajya bihagije. kubahemukira, ukajya kumurogesha. Kuko Wumvaga baranutse we n'uriya mukobwa, abantu baranuka. None se ahubwo njye ntekereza ko yabaga uri umuntu ufite umutima, ntabwo biriya wari kubikorera Juma, ahubwo wowe wari kubikorera uriya mwari muhanganye, niko ntekereza. Wapi, na Juma nawe erega yanyiraseho, aramfata arankurura yenda no kunkubita hasi, nuko yasanze afite imbaraga. Ubundi se yari kunkubita hasi? Yari kugukubita hasi. Areka ntabwo njye ari byo ndebaho, sibyo? Ntekereza neza ko n'icyatumye biriya biba atari uko wenda mwaba mwararwanye hariya cyangwa se mwarabwiranye nabi, sibyo? Ahubwo we ikintu cyari kikwihishemo. Sibyo? Nicyo cyatumye wenda ukora ibyo nk'ibi. Ikintu cyari kimyishamo, oya, nyine hari ukuntu umuntu, buriya abantu twese ntabwo dufite imitima imwe. Hari umuntu urakara, akarakara agahita akora ikintu atabanje gutekereza. Nanjye banteye kurakara bya nyabyo, mpita mbikora. Wumvaga se kiriya ari cyo gisubizo kizima cyo kuba Juma yakwiga? None se ko byari birangiye Juma, ahubwo hari kugira ngo akugarukire apfuye? Nyine Imana ishimwe ko atapfuye, Imana ishimwe ko atapfuye. Ntekereza ko biriya rero wowe wari wabigizemo uruhare rukomeye. Ntabwo umuti wari wagiye waka umbwiye mu by'ukuri ari wo. Ariko ibibazo nawe, ibibazo ari wowe bakagukorera ibintu nka biriya, abantu babiri noneho bakaza kukwishima hejuru. Mana we, byanesheje umutwe, numva ndwaye umutwe, ndavuga. None se ko byari birangiye, nawe bigendemo, uzi urugamba ari ahantu narwanye kugira ngo wowe ubwawe wongere ube muzima? Sha, Uzi ndabizi. amafaranga yahagendeye? Ndabizi, narabibonye kandi ndagushimira cyane, warakoze, warakoze. Gusa nyine nanjye nabonye isomo. Ubundi buriya ikintu cyose kiberaho kugira ngo kigiye gute kitwigisha. Buriya nanjye nabonye isomo. None se iyo noneho Juma akivuga ngo, akibwira muganga ngo umuntu wankoreye ibi ngibi ndashaka ko noneho umwica, ubu ngubu ukaba warapfuye Ubwo wenda. Nyine isangiye kuba yageze nkapfa, nta kundi nese no kubihindura iki. Ariko buriya abantu twese turakosa kandi tukanababarirwa. Nyine niba narakosheje, narakosheje, nindemera ko nakosheje. Ariko iyo umuntu akosheje aranababarirwa. Rero nta muntu mu buzima udakosa. Umuntu ababarirwa se atasabye imbabazi? Ndazisaba. Ni iki uri kwicuza ubu ngubu Sha, ku ndicuza. byabaye byose? Ndicuza ku byabaye nyine, ku byambayeho se cyangwa no ku byawe byamubayeho, ibyatakaye nanjye ubwanjye sinarinzi n'abundi. Ukigera hano muri famille yawe bakwakira ute se? Bakubajije iki ku bijyanye n'ibyo wakoze? Wowe wabasubije iki? Ntago barabimbazaho cyane, kuko ntago bahita babimbazaho ako kanya. Bazabanza buriya bareka. Gusa bambajijeho bike, nta byinshi Ubasobanurira. turaganira. Nyine naje nameze neza, ndavuga ati mureke mbanze nuze, tuzaba tubivuganaho ubutaha. Ntabwo magingo aya ntabwo uraganira na famille yawe? Mba numva ntaraba nuze yo kubibaganirizaho. Uricuza iki aka kanya? Sha, nyine ndicuza ku mwanya nataye ndi muri biriya, no kuriya nawe byamubayeho, kuba naramutereye umwanya se nanjye umwanya wanjye nkawuta. Ndabyifuza cyane, mba maze kugera kuri byinshi, ariko nyine nta kundi. Ninde muntu wumva ukeneye gusaba imbabazi cyane cyane ubikuye ku mutima wawe, dukurikije iby'iriya situation cyangwa se bijyanye na biriya bibazo? Umuntu nsaba imbabazi cyane, Juma, ndamusaba imbabazi kandi nawe ndagusaba imbabazi, nanagushimira cyane ko wamfashije nkava muri biriya bihe. Kuba meze gutya ni ukubera wowe, iyo utankurikira. Kubera Imana, ni kubera Imana. Nyine nawe wabifashijwemo n'Imana. Cyane, ndabyemera. Utankurikirana ntabwo magingo aya ngaya mba nyiri mu muhanda ntazi aho ndi. Ariko ndashima Imana kuba umuntu umwuka w'abazima, ameze neza. Nshima Imana cyane. Imana nyine yakoze imirimo n'ibitangaza yo kuba nyihumeka umwuka w'abazima. Hari byinshi bibi naciyemo ntazi n'aho ndi, ariko kugeza uyu munsi ndi muzima. Rero ndashima Imana n'ababimfashijemo bose. Hari ibitendo wibuka wakoze mwa biriya bihe wari urwaye? Njye nagusize ahantu, njya kumva ngo wagiye saa 8 z'ijoro, ndibaza se uyu muntu yagiye ate? Hari ibitendo wibuka waba warakoze mwa biriya bihe? Cyane, ntabwo mbyibuka. Nkubwiye ngo ndabyibuka naba nkubeshye. Ntabwo mbyibuka pe, ntabwo mbyibuka kuko nanjye sinari nzi ahantu ndi. Njyewe rero buriya njyewe hari ikintu njya ntekereza mu buzima bwanjye, ngasanga mbega kugira nabi ntabwo ari ibintu byiza, sibyo? Kuba warafashe umwanzuro, urumva, kuba warafashe umwanzuro wo kujya kurogesha Juma, wenda ahari warababaye, sibyo? Wenda warababaye, ariko mbona atari we wari kuba mwanzuro, ntabwo ariyo yari solution, sibyo? Ntabwo ariyo yari solution mu by'ukuri. Sinzi rero ikintu ufite uyu munsi cyo kubwira abantu aha ngaha. Sinzi n'icyo ufite ngewe naje kugira ngo wenda ahari nimba hari icyo ufite cyo kwikenura ku bantu cyangwa se abagufashe nabi, ugire ikintu ubabwira, sibyo? Ntajye menye impamvu nyirizina yatumye ujya ujyana Juma ku baruzi cyangwa se ku bavuzi ngo bamukorere biriya. Impamvu nayikubwiye. Impamvu wayimbwiye njye nayumvishe. Yego. Sibyo? Rero icyo nabwira abantu, abantu nyine bamfashe nabi, bamfata ukundi kuntu, ariko nyine mbisego mbasabye imbabazi ku byabaye. Nta muntu udakosa mu buzima, buriya nta muntu udakosa, ariko iyo yemeye guca bugufi arababarirwa. Nizeye ko Imana yambabariye, namwe mumbabarire. Nsabye imbabazi cyane cyane, nsabye imbabazi Juma, nawe musabye imbabazi, n'abandi bose mbasabye imbabazi. Ndakeka nta muntu ukora ikosa, nta muntu udakora ikosa mu buzima, ariko iyo wemeye guca bugufi, wemera n'ikosa, urababarirwa. Ubu ngubu uramutse uhuye na Juma wabyakira ute se? Wowe muri wowe urumva ugikunda Juma? Sha, ubu ngubu nyine namwasuhuza n'umutima mwiza. Ntabwo mukunda rwa rukundo rurenze, mufata nk'ubu ngubu, mufata nk'inshuti yanjye bisanzwe. Yego. Ese wumva wenda ukeneye igihe cyo kuba wahura na Juma, wenda mukaba mwagira ibintu muganiraho? Ya, twahura nta kibazo, tukavugana, tukaganira n'umutima mwiza, ntari Ntari nta satani, nta uriya mukobwa wese, uriya impore. Mpore nawe nariba. Ubu ngubu njye meze neza, nta satani. Ubu ngubu njye nibereye mu bihe byo gusenga. N'ejo ubu ngubu mfite amasengesho nzajyamo. Njye ngiye kwinjira mu bintu byo gusenga, ubundi nkizwe, ibintu bigende neza. Ubu ngubu nta muntu uzongera kumva navuze ijambo ribi mu kanwa kanjye. Yego. Nyuma y'ibi bihe wowe ugiye kuba uri umuntu ki? Ese ugiye gukora iki? Nyuma y'ibi ngibi ndashaka ngiye gusenga cyane, nshaka kwiyegurira Imana bimwe bikomeye cyane, nkasenga mwihana ibyo nakoze byose. Ndakeka narihanye Imana kandi nabwo yarambabariye, n'abantu nabo bambabarire babibona. Ubundi ibintu byanjye ni ibyo gusenga. Nta kindi? Nta kindi. Ubu ngiye gusenga. Ubwira abantu badukurikiranye dusoze, ntahe, ndabona bwakeye. Ijambo nababwira, icya mbere ni uko bambabarira. Narakosheje pe, kandi kuba narakosheje buriya nanjye wenda sinjye, sibyo? Nanjye sinjye, ariko ndasaba imbabazi. Niba bambabariye rero, Imana ishimwe. Icyo nababwira cyo ni uko bakomeze bansengere, nanjye mbasengera, Imana ijye ikomeza kumfasha, ubundi ninjiye mu bintu byanjye byo gusenga. Ubu nibyo ngiye gukora. Nta kindi? Nta kindi. Mw'abantu mwe rero, burangiye nkunda kubwira abantu ngo kugira imbabazi ni kimwe mu bintu bya mbere bibaho. Nta muntu utakosa mu buzima, nta n'umuntu utababarirwa. Twese dukwiye imbabazi, zaba iz'abantu ndetse n'iz'Imana. Nanjye rero ndabona amasaha nkuranye, mu by'ukuri muramubonye, ngewe aha ndahamenye. Isaha n'isaha mwazabona nahagarutse. Ikindi kintu nzajya nibaza cyangwa numva nkeneye kumubaza ubwe, bitewe na comment mwagiye mumpa, ngewe nzajya ngaruka nze kumureba. Imana ibampere umugisha kandi ikomeze ibane namwe. Bye bye.